Harya baratubwira ngo tuzatora Kagame. Ntabwo tuzamutora, ntabwo tuzamutora, niwe wadutoye. Abo yatoye tingitingi, ibiti byabatengukiraga hejuru. Abo yatoye mu bikombe, ibikona byarakobaga. Abo yatoye mu bikuku, inkongoro ntizari zasheze. Ko yadutoye mu bihuru, ibihunyira ntibyaduhunyirizaga hejuru. Ba nyakubahwa mfura z'u Rwanda, muzi ingorane z'abatereraga bagana Nyaruguru. Batereraga araranzige bararanzira, ariko ubu nta nzitizi, ni kaburimbo. Baraterera mpunge nta mpungenge, baraterera Nyaruguru no ku Munini nta munigo, bahatambagira hose. Kebuka abagana Kigali, nta mishaye ikiri mu nzira. Iyo nzigo y'inzira yarayiciye, ni kaburimbo. Baragendera ku munezero, nta gahinda, nta gahigimo, ari kaburimbo. Uwo si Kagame? Ntabwo ari ukumutora, ahubwo yaradutoye. Ba nyakubahwa, bariya bagore hari ubwo bari bafite uburinganire n'abagabo. Kebuka abana b'abakobwa ubu aho biga iniverisite ndetse no mu mahanga bahajya mu mahoro. Yaradutoye. Nimurebe inyubako n'abakene uko bubakiwe, n'iziriho zisenyuka ntabwo zizasenyuka n'ubu ngubu azireba. Ba nyakubahwa, ntako atadutoye. Nimureke natwe twe kuvuga ngo tuzamutora, ahubwo twishimire ko yadutoye. Nyakubahwa Kagame nta cyiza atakoreye Abanyarwanda. Abo bapfakazi n'impinja, nimukebuke abana b'abakobwa baherezwaga, ariko ubu ngubu baraherezwa. Kagame ntacyo atakoreye Abanyarwanda. Mwamfuramo, nimukebuke hirya no hino, mukebuke Nyaruguru, mukebuke Kigali, mugende mu nzira hose nta nzigo. Na ya mabuku ubu ngubu yayaciye, bari barayaciririye guca Abanyarwanda mu gihugu. Ati ntimukajye mutongana n'imitima, Uwimana yahaye ntizamuhara. Murasana ingendo, nyiragicanira icy'amahoro, nkumva nyiragicumbi kibereye inka, uwingabire ku maso wa Rwabiniga. Murasana ingendo, bana ba mama tuvuka indimwe, mushira ikizizi dutsinda ikibindi, dukundana twese tuzakizanya. Sami ingendo, sami ingendo ya nta makemwa, uracyariho mu birubengera. Murasami ingendo, muragahorana amahoro. Imana yamuduhaye ntiraduhara, n'ubu turacyamufite. Mugire amahoro ya Nyagasani.